Dernièrement, certains ont décidé d'interdire l'exportation de certains. Vubaha, bamwe bahisemo kubuza kohereza ibicuruzwa bimwe na bimwe muri Burkina Faso. Ni byiza batanze igihe. Tuzemeza ko iki gihe kirangiye. Tuzabuza kwinjiza ibicuruzwa mu karere kacu. On nous traite de putschistes. Nous ne sommes pas français, nous ne comprenons pas. Baratwita abapushiste. Ntabwo ari abafaransa. Ntabwo twumva icyo bivuze. Kandi abadafite aho bahurira. Rwose badasobanuke n'ubusobanuro bwimbitse bw'ijambo. Nabo batwita abapushiste. Ne comprennent même pas le sens profond du mot. Nous appellent aussi putschistes. Très bien, on se l'approprie. Ni byiza cyane tubigira ibyacu muri iyi myaka kubijyanye na Burkina Faso ugomba kuba wabonye imibiri yose irakeye nta mahugurwa zongera kubaho nta ngabo zizongera kubaho byashyize abakozi bacu bose amashuri yacu yose n'inzego zacu zose ibyo bisaba abajyanama ba gisirikare Ubwo twigomekaga ku ya 30 kwezi kwa 2022 ikintu cyambere kwari ukumenya ubajyana mu bya gisirikare abari bo naho bari twashoboye rero kumenya uko ikibi kimbitse kandi cyambere kwari ukubasaba kuva mu ngabo zacu baragiye kandi ibyo nakubwiye bidatinze Ntushobora kwizera kubona ikintu cyatakaye uhamagara umuntu wakwibye ngo aze kugufasha kubishakisha. Espérer retrouver votre objet perdu en faisant appel à celui qui vous l'a volé de venir vous aider à le chercher. Tumaze gusaba abajyanama kugenda twumvise imyigaragambyo. Twarakoze kugira ngo twumve yuko tutazashobora kunyura tutari kumwe nabo. Kandi igihe cyose barabitubwiraga bivamo ibitero bikomeye. Twakiriye ubutumwa mu mwaka 2023 twafashe umwanzuro kubwira ingabo z'amahanga ziri hano kugenda kubera ko dushaka kurwanira muri Burkina Faso nous avons décidé de dire donc aux forces étrangères présentes ici de partir parce que nous voulons lutter en Burkinabé birashoboka ko batabikunze ariko kubera iki uzafa gufa ku butaka bwacu ku bwabo kubera iki duhitamo kurwana twasabye ko basubira mu rugo kubw'amahirwe ndakubwira ko hano uyu munsi nkuko nkunda kubivuga ubukoroni bwaragarutse hano hari imbata za salon zitarasobanukirwa icyo gihe abasirikare bakuru baratwandikiye baratwegera kugira ngo batubwire ko icyari icyemezo kibi cyane kandi ko tutagiye kumara amezi abiri impapuro zaranditswe twoherejwe kuri izi mpapuro kugira ngo dukore isesengura ry'ibitekerezo byabo twavuze ko ari igenga cyangwa se dukomeza kubimbata ubuziraherezo mu buryo bwiza ubwo umusirikare wa nyuma yavaga muri Burkina Faso twasobanukiwe icyari cyo ibitero byahise bikurikiraho Lorsque le dernier soldat Tinakov partiaga nibindi ariko icyo bari baribagiwe nuko abaturage ba Burkina Faso basobanukiye ubutumwa bwacu kandi bari batanginzira imwe natwe twahinduye ingabo vuba bishoboka ku muvuduko utigeze ubaho twakoze ibice byinshi kandi nubwo izindi nyinshi nazo zigomba kuza twazihaye ibikoresho uyu munsi ibikoresho birakomeje kubera ko mu minsi iri imbere amezi ari imbere ibyo uzabona bizaba biri muri Burkina Faso bigomba gukorwa n'ingabo zacu imbaraga za CRIM ntabwo twasibye umutungo Nous les avons équipés et aujourd'hui cet équipement se poursuit parce que dans les jours à venir, les mois à venir, ce que vous allez voir venir au Burkina Faso doit faire de notre armée.
twumva ko urugamba rukomeje kurwanya imperialisme ruzaba rukomeye rukomeye ariko abakomeye gusa bazashira kandi ababurikinabe bazakomera mu byukuri turarengana ariko uyu munsi ntitugifite ibyiyumvo kuri iyi ngingo ninde ubara ninde ubara ninde uzahemukira igihugu cyabo ku bw'inyungu za imperialisme bizafatwa nk'ibyo twaburiye vareyaho imbata za salomo umwaka urenga kutagambanira igihugu cyabo ku bw'inyungu za imperialisme bamwe barabyumvise bagwa ku murongo abandi ntibabyumvise wenda bakibwira yuko barusha ubwenge abacu ariko uyu munsi ntitugifite ibyiyumvo kuri iyo ngingo umuntu wese uhemukira igihugu cye ku bw'inyungu za imperialisme azafatwa nk'uriya reka dusubiye muri CEDEAO izwi cyane kuva twahitamo kuva muri CEDEAO imbata za salon zakoze ahantu hose revenant à notre fameuse CEDEAO bashaka gutera ubwoba abaturage bashaka gutera ubwoba abantu bose imana ishimwe mu bihe byashize hari abantu bake cyane bafite uburenganzira bwo kuvuga kuri televiziyo ibi nibyo babwiranye byafashwe rero nk'ubutumwa bwiza uyu munsi hamwe n'ikoranabuhanga rishya birumvikana ko bifite ibyiza n'ibibi dufite ibyo gukora umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga kandi ngira ngo iya ni ya mbere kubyemeza umuntu wese ashobora gukora isesengura ry'ikibazo dushobora rwose kwibeshya ariko iyo umuntu aje kutugana turafunguye cyane kubasobanurira inzira hano tuza gusobanurira kuki twavuye muri CEDEAO naho tujya wibuke ibi byakozwe mu 1975 Mais lorsqu'on vient vers nous pour comprendre, nous sommes bien ouverts pour vous expliquer les démarches. Ici, nous allons vous expliquer pourquoi yemerwe na benshi mu bakuru b'ibihugu abashyira mu majwi nk'uko bakunda kubivuga igisirikare n'icyo cyafashe ubutegetsi gifata inshingano zo gushinga CEDEAO kugira ngo habeho iterambere nyaryo ry'ubukungu ku baturage imbere y'umwanya nyuma abita demokarasi batumiye umukuru w'ibihugu byacu basibye burundu umuryango w'inshingano nyawo igihe ku ya 26 nyakanga Nigeria yitagamo gufata ibyayo mu maboko yayo twatunguwe no kubona CEDEAO igaragara muri Genesis se sont invités donc à la tête de nos états ils ont vidé complètement n'imbata zo gutegereza izo mbaraga zari hehe iyi bihumbi n'ibihumbi by'abanyanigeria bicwaga n'iterabwoba izo mbaraga zari he igihe ibihumbi by'abanyamari na Burkina Faso bafaga umunsi ku munsi kubera ibisasu by'iterabwoba bivuze ko ku gahato bazirukana ibigugu by'intwari byo muri Nigeria byafashe mu ntoki igihugu cyabo wizera ko abari abantu bazwi bari muri Nigeria hano hari abarwanyi ingabo za Nigeria zimeze nk'intambara bamaze imyaka barwana ntabwo ari ingabo za parade cyangwa ingabo zishinzwe kubungabunga amahoro kandi ingabo za ICE ziyemeje gushyira hamwe Croyez-vous que ce sont des femmelettes qui sont au Niger? Dutegereje zo mbaraga mu gutegereza. L'armée nigérienne est guerrière. Ils combattent depuis des années. Ce n'est pas une armée de défi. Aba bitwa demokarasi. Bagomba kubyumva. Iyi bihumbi by'abanyanigeria bafiriye mu buriri bwabo kubera kubura amashanyarazi cyangwa se kubura imiti.
n'icyaha bashinzwe ibyo bihano nibo nyirabayazana w'izo mfu ikintu kimwe kibera muri Mali hamwe na Burkina Faso dufite ibihano bitaziguye kubera ko abantu bakeneye gusobanukirwa iyo bafasha amabwiriza yabo ku rundi ruhande baraza bakora ibishoboka byose kugira ngo babishyire mu bikorwa biteye isoni bamwe bahisemo kudaha amashanyarazi ibihugu byacu avec le Burkina nous avons des sanctions indirectes parce qu'il faut que les gens comprennent lorsqu'ils prennent ntabwo ari ubuntu turishyura kandi ibyo bigira uruhare mu bukungu bwabo bagerageje kubabaza Mali kandi byumvikane ko uwerengagije ibyanditswe byose n'ukongere guha amashanyarazi Mali ce n'est pas gratuit nous payons twizere ko abaturage bazigomeka ntabwo gikora iyo yamara bamwe bahatiwe kwishyura abaturage babo bongera ikiguzi cy'amashanyarazi biziyongera kurushaho ibi biduha amasomo menshi mu buryo ubwigenge bwacu bufatwa ubusugire dufata tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo tumenye ko ari byo baduhaye amasomo meza cyane kandi twarabyumvise neza bamwe bafunze ibyambu byabo ibyo byongeye binyuranije n'inyandiko mpuzamahanga zose kuko tudashobora gufunga ibyambu mu gihugu kidafite inkombe barabikoze barenze ku byanditswe amahanga ntacyo yavuze nta muntu wavuze muri ECOWAS ariko ku byambu ntabwo twohereza ibicuruzwa ku buntu turishyura ce qui d'ailleurs va à l'encontre de tous les textes internationaux parce qu'on ne peut pas fermer les ports à un pays sans littoral. Ils l'ont fait, ils ont violé les textes. La communauté internationale n'a pipé mot. Personne n'a parlé dans la CEDEAO. Ababikora ubu barimo gusarura byinshi. Ndatekereza ko irya ari isomo kuri bo. Ndatekereza kandi ko tutagomba guhora dukurikiza amabwiriza y'abaseruja. Bagomba kubyumva ubuziraherezo. ECOWAS ntabwo yigeze itangazo ryo gushimira insinzi ingabo zacu. Yamaganye byimazeyo akazi ivuga yuko ari gake cyane iyo habaye ubwicanyi. Il faut qu'ils le comprennent pour toujours. Et ECOWAS y'abaturage irihe. Muri make ntidushobora gusubiramo. Ibi byose byakorewe abaturage bacu ariko twahisemo n'ubugingo bwose n'umutima nama wose kwikuramo no kwibanda ku muryango dusangiye. AES niki? Ubyibuke nta bwoba kubera ko nk'uko twabishakaga tukabona akazi twabonye ikintu kimwe vubaha bamwe bahisemo kubuza kohereza ibicuruzwa bimwe na bimwe muri Burkina Faso ni byiza batanze igihe tuzemeza ko iki gihe kirangiye tuzabuza kwinjiza ibicuruzwa mu karere kacu Thomas Sankarati ko umugaragu udashoboye kwibwira ko yigometse adakwiye kugirirwa impuhwe icyo umugaragu wenyine azasubiza wenyine ku bw'amahirwe ye ils ont donné une durée nous ferons en sorte que à la fin de cette durée nous interdirons l'entrée de ces niba ufite kwibeshya kubyerekeranye na konansiyo ikekwa yasobuja uvuga ko ayirenga gusura urugamba rurabuhora kandi ngiye kukubwira niba kugira ngo wisanzure umugaragu afite ibitekerezo byerekeranye no gutanga kwizera ko shebuja yamushyizeho kugira ngo agumane nawe mu mwijima afite urutoki mu jisho azahora ari impumyi iteka mu mwijima kandi ntazigera abona umucyo w'umunsi
Ubu ni ubutumwa kuri Afurika yose. Kandi Burkina Faso ihagaze yunze ubumwe kandi ishyigikiye abaturage bose ba Afurika babohowe n'Imana. Ariko kandi turashaka kuvuga ko igihe kigeze ngo abanyafurika bareke kwiyumvamo imbabazi zabo. Kubaririra, kwinubira, tugomba kurwana, ntabwo izava mu kirere yonyine. Ugomba kubanza kurwana kandi Imana izagufasha. Kandi Burkina Faso yiteguye gufasha abantu bose bazabangamira urugamba. Babwira abo bantu bose barwana igihe kirageze ngo babwirwe ukuri kw'abayobozi babo. Muri Burkina Faso iyo tubigezeho gutanga umusanzu kugira ngo FDC ifate ibikoresho, abadepite ntibagifite umushahara uyu munsi, bafite gusindiki zo kwimurwa. Umushahara wa ministri waragabanutse kugera ku rwego rwo hejuru kandi abaturage batanga umusanzu. Ntushobora kurwana kandi ushaka ko abayobozi baba mu bitsi bwiza. Abantu bagomba gukanguka bagasaba abayobozi babo ibi. Ndangije, ndasaba rero abantu bose ba AES binyuze muri wewe gukomeza ubumwe. Imibabaro yose ifite iherezo. Intambara twagiye mirakomeye, ariko ugomba kugumisha umutwe ku bitugu kubera ko intwaro yica imperialisme ikomeza gukoreshwa binyuze mu baturage. Menya indangagaciro zaho, menya imbata za salon, menya ibintu byose bikorwa kugira ngo uze kugurisha makuru y'ibinyoma kuri wowe. Komeza utuze kandi ntuzigabanye wenyine kubera ko imperialisme ifite amayeri ibihumbi hejuru. Ugomba kuba maso, kuba maso, kuba maso cyane. Ndabashimira rero VDPS, imiji itandukanye ishaka amanywa nijoro kugira ngo igihugu cyacu gikomere guhagarara. Kandi rero wubahe buri munsi FDF na VDP barwanira imbere. Urakoze cyane ku bitekerezo byawe. Ndashimira abantu bose baje hano kugira ngo dushobore kuganira. Ndashimira abo hanze batashoboye kubona uko baza. Igihugu cyangwa urupfu bizadukubitira. Vous devez être vigilant, vigilant et très vigilant. Merci à vous les VDP donc des différentes villes qui veillez jour et nuit pour que notre patrie reste debout. Et donc rendez hommage tous les jours aux FDF et aux VDP qui se battent au front. Merci beaucoup pour votre attention. Merci à tous ceux qui se sont déplacés ici pour que nous puissions nous entretenir. Merci à ceux qui sont dehors, qui n'ont pas pu accéder. La patrie ou la mort vous donne.